Akantu wambaye mu mutwe, uzi ukuntu bakita se? Wapi. Bakita agatwakazi. Video nakoze nkambaye, bakita agatwakazi. Manu, wajya ureka kubeshya. Ni ukuri kw'Imana, uzagende mu isoko ubabwire ngo nshaka agatwakazi. Uragenda ukavuga ngo ndashaka akantu ko kogana. Oya, kose barakogana. Ako njye nkajyana gusenga. Wabikoresheje kuri. Ako wakambaye rwose, ugakubitaho n'agapantaro k'agati sha, agatwakazi kaba kahuye n'akatwakazi bikajyana. Ngenda kuhaza, ni ukuri. Wenda kuzi inaha hari igihugu Ngiye kiri nihaba. kuzakuzana. Hari igihugu kiri kukubeshya ngo kizakuzana. Oya, niho dada. Are nawe uracyita siko dadi se.